Nta nubwo naha mu zuru ryawe. Waje umbaza iki? Ariko Pucuru uramukunda bya Niwe wa mbere. Ah, ariko menya ari umugabo wawe. Birashoboka. Nkumbuye abajama banjye cyane cyane. Baga Montana, Baga Montana. Yo. Yoyo, gwagwani muvandi. Wagwana. Ya, turatashe Uko umusaza. bimeze. Wari ukumbuye Kejeri? Cyane. None se Kejeri wari ukumbuye nde? Nkumbuye abantu benshi, nkumbuye Pucuri, nkumbuye abapampe, manda yanjye, ni benshi cyane nkumbuye. Ariko Pucuru uramukunda bya Niwe wa mbere. Ah, ariko menya ari umugabo wawe. Birashoboka. Ah! Ah, ndabeshya se? Yo, joro joro tuze gusohokera ese? Turajya Harivara. Yalla, kureba bya Swede Swede. Na Berine wa. Abantu bo mu isi, hoya, ndabanga, ntabwo mbakunda. Sindya iwawe, sindari iwawe, no muri ino si ndimo si iya so. Eh? Nta nubwo naha mu zuru ryawe. Waje umbaza iki? Waje umbwira iki? Njye Gaga, hoya. Yo, what's up, DJ Van, bimeze bite? What's up, what's up? Yo, turatashye. Wallahi turatashye. Wari ukumbuye amaniga? Ewa. Abahungu, Inshuti eh? n'abavandimwe bose, wallahi see you, turaje tubonane. Especially wari ukumbuye ndetse? Nkumbuye abajama banjye. Pazo pazo. Yo yo, what's up, what's up, my nigga, what's up? Bimeze bite, bimeze bite? Ni wane, ni wane. Ubu tugiye i Kigali. Yeah man, eba tugiye i Kigali kabisa. Twari tuhakumbuye bya Twari tari. tuhakumbuye kabisa, abapampe bose mudutegereze kabisa, turahari, twaje. Nyuma y'iwacu muzika, ewa. Ya, ndabizi mwese muri kwibaza ngo mbese ndinde. Ni njye MC Giti. Kora subscribe kuri YouTube channel MC Giti TV, nzajya mbagezaho buri kintu cyose cyiza cyiza kijya kijyanye no kubyina, kijyanye na showbiz n'udukuru ducaracara hirya no hino. What's up, what's up? Ubu ngubu nkaba nageze Kejeri kabisa, na Kaminze back, nkaba nasuye umuvandimwe, studio ye. Yo. Kiwe Music imeze neza cyane Burya kabisa. ndetse umukiza w'umugambi. Ya, umugambi umuvandimwe wabize Imana. arahari. Bize Imana bita Imana. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ndi bushari ndafora. Bana, Barasabye gwagwa, igitero ku rugamba Ba. mbanza imbere. Mu minsi iri itaha.